Tegereza ahangaha hatangira hasoze harangire kabisa. Wasa wasa wasa, yes, nk'ibisanzwe mbifurije amahoro y'Imana mwese abane namwe mwageze kuri channel ya Dodos Official TV. Ndabashimira cyane ku bantu duhoranye, tumaranye iminsi tugendana step by step. Wo mu diaspora, umunyamahanga, ndaguhaye ikaze hano kuri Dodos Official TV. Uyu ni wo wa mugabo twari tumaranye iminsi mubona ku ma status Instagram Dodos Official, TikTok TJ 1K Dodos, n'ahandi n'ahandi. Uyu mugabo ni umuhanzi, yego, nk'uko ubibona ni umuhanzi. Twagize gutya duhurira mu karere ka Gasabo, aho bakunda kwita mu Gasyata cyangwa aho bita mu Gasyata ku bantu bahazi neza. Aravuga ati: "Reka dukorane live cyangwa dukorane ikiganiro kigaragarira abantu bose, ku muntu utazi, ku muntu ushaka kumenya cyangwa ku muntu ushaka kuba yamfasha, amfashe aciye kuri live yawe, aciye kuri channel yawe." Nanjye mbasha kumwemerera, turaganira, ambwira ubuhamya bwiwe, ambwira impano yiwe afite, ambwira uburyo abonye ubushobozi nawe yazakora indirimbo yiwe ikajya kujyangana nk'uko mwabonye uriya musaza Supusupu. Urabona bari mu myaka imwe cyangwa bari mu rugero rumwe kandi afite impano. Sinshaka kubatindira kuvuga menshi cyangwa hano ngiye gucishaho live yiwe mumwumva neza nyine step by step, mumwumva. Abantu bamuciyeho mureba hano yari ari kutwibwira ukuntu asoza inanga yiwe, ukuntu azi gucuranga nyine tu. Ndamubaza gitari yoho ushobora kuba wayicuranga bikagendana gutya. Hari aho muza kuza kumva avuga Gasyata, avuga MTN, avuga abantu benshi cyane, avuga n'uburyo nyine ati: "Ninde wabyaye MTN?" Byose arabivuga, mwarabyumvishijeho gakeya, yivuga n'imyato ko bakunda abantu bivuga. Ni umusaza neza neza ushimishije cyane. Abamotari barahagaze, yewe hari huzuye umuturage, baparika moto, abatambuka baramureba, bamwibazaho. Yego, urabizi ko Kigali buri muntu amenya ibyiwe byose, ariko abenshi bari bafashe time yo kuba bamureba. Reka nere gutinda, tugire gutya twumve ibyo yari ari kuririmba cyangwa umuziki yahangaga cyangwa imiziki yatwumvishaga. Murakoze cyane. Wowe uri gukurikirana iyi channel, urasabwa gusharinga, gukora subscribe, comment, like. Yego, ndagushimira neza wowe wageze ahangaha ukiri mushyashya ukaba utarakanda subscribe, nicyo gihe. Yego, uyu mugabo arashimishije, bamwita Sibomana Emmanuel. Reka twumve live yiwe cyangwa twumve inanga yiwe. Yaragiye, yageze ku irembo, yarahagaze ariyumvira, maze amarira amuzenga mu maso. Nyina wamubyaye yaramubwiye: "Bedorose yako wiyumvira, Bedorose yako wiyumvira, kandi uyu musaro wa mariage, ejo bazaba bakwita madamu." Jandere Maria Dorotea, gira inshuti mu bana nkabyihoreze, ihoreze ushira intimba yabakubabaje. Cendere. Mwe muje kuvumba amafaranga, mugende. Ahora odi. Barishyura nabo. Cyakuba kubawe. Gira inshuti mu bandi nkabihoreze, ihoreze ushira intimba yabakubabaje. Bagenzi be barabibonye. Twajyanaga kuvoma, niwe twajyanaga gusenga, niho twogerezaga amenyo, niho twasekeraga twese. Imana ihoreze, ihoreze ushirira yabakubabaje. Gira inshuti muvandimwe, wihoreze, wihoreze ushira intimba yabakubabaje, ushira intimba. Ishyura bakuririmbe. Kandi bari kuririmba. Ayo ni ayanjye, pfuka amatwi. Kandi irefu yawe. Arakuririmbira akawe ka kabiri. Abari hano turabasuhuza, muraho neza, muraho neza, amahoro y'Imana. Gira inshuti muvandimwe, wihoreze, wihoreze ushira intimba yabakubabaje, ushira intimba yabakubabaje, ushira intimba Yabangana gufata arabya. yabakubabaje, Asanga ari umusore. ubabaje, ushira intimba yabakubabaje. Shima. Nigi, bite, ni byiza, twaje gushaka iki? Amafaranga. None ugucuranga ninde? Sibomana Emmanuel. None se nini? Ubu turi he? Mugasyata. Baraho, baraho. Amahoro y'iki? Amahoro y'Imana. None se ningi? Ningi. MTN yabyawe nande? N'umugore. Ah, uriya mugabo usura inyuma nawe yabyawe n'iki? N'umugore. Tariki yabo se urayizi? Urayizi? Aha ni ku itariki ya kangahe? Ya 8. Ese ningi? Umunsi w'abagore se turabona gute? Ni sawa. Umugore yabyaye nde? Perezida. Aha. Ajya nande? Na minisitiri w'intebe abyara n'iki? N'ingabo. Iyo ndirimbo urayifite? Urayifite? Ibatumbe. Tariki nziza ya 8, umunsi w'abagore mu Rwanda hose, komera komera ku mirimo yawe. Umugore w'i Rwanda yabyaye perezida, komera komera ku mirimo yawe. Umugore w'i Rwanda wabyaye ingabo, komera komera ku mirimo yawe. Umugore w'i Rwanda ubyara generali, komera komera ku mirimo yawe. Umugore w'i Rwanda abyaye badogiteri, komera komera ku mirimo yawe. Umugore w'i Rwanda abyaye MTN, komera komera ku mirimo yawe. Tariki nziza. Mugongo mugari mwiza wahetse u Rwanda, komera komera ku mirimo yawe. Tariki nziza ya 8, umunsi w'abagore mu Rwanda hose, komera komera ku mirimo yawe. Mu kwezi kwa 3 Abanyarwanda twese tuzirikane twese umunsi w'abagore mu Rwanda hose, komera komera ku mirimo yawe. Mugongo mugari mwiza wahetse u Rwanda, komera komera ku mirimo yawe. Umugore w'i Rwanda abyaye abacuruzi, komera komera ku mirimo yawe. Umugore w'i Rwanda abyaye abakanishi, komera komera ku mirimo yawe. Umugore w'i Rwanda abyaye abamotari, komera komera ku mirimo yawe. Tariki nziza ya 8, umunsi w'abagore mu Rwanda hose, komera komera ku mirimo yawe. Ab'umujyi wa Kigali, umunsi w'abagore mu Rwanda hose, komera komera ku mirimo yawe. Mu midugudu y'u Rwanda, umunsi w'abagore mu Rwanda hose, komera komera ku mirimo yawe. Mu Kigali hose, amajyepfo hose, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyaruguru hose, umunsi w'abagore mu Rwanda hose, komera komera ku mirimo yawe. Komera komera ku mirimo yawe. Umugore w'i Rwanda wabyaye depite, komera komera ku mirimo yawe. Umugore w'i Rwanda wabyaye abahanzi, komera komera ku mirimo yawe. Komera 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 ku mirimo yawe. Agaciro k'umugore mu Rwanda hose. Yego, wabibonye neza. Sibomana asoza avuga ati agaciro k'umugore mu Rwanda hose. Yego, ndagusaba wowe twagumanye kurebana video yose, ukoreshe ya like, comment. Ciao ciao, tuzasubira ubutaha. Yes, yari Dodos Official TV.